Nangiye kubona impamvu Karenzi yageze kuri Muvunyi, abantu bamushinja kuberereka no guhisha mu nda. Iyo ari abandi bafite ibindi bintu bibavugwaho, Karenzi arirekura, arayitereka, aravuga ati: "Mureke operasiyo nyinjiremo." Ariko aho twahereye tumuhendahenda, atangira atubwira n'iki cyaba cyaratumye Muvunyi ataza kuri Rayon Day. Ati Ariko reba ukuntu ari kugenda bikwepa kwepa. Ariko mubaza ati: "Ayo makuru wayakuye?" Kandi operasiyo dore uko yitwa, reba ukuntu amakuru Karenzi yitwa. Kumuburanira hari igihe bisigaye bingora pe. Muvunyi Paul yaba yeguye muri Rayon Sport? None se waduhamagariye Rugangura, rafiki yako? Wabitangaje. Live. Reka muhamagare. RBA yamwiruka. Rugangura. Kubera iki? Aripotinze hano basurunga. Kamuhamagare. Yakiriye umunyamakuru wa RBA. Reka muhamagare, ubu ukuntu ari buyikupe. Ntabwo byemewe se? Umva Lorenzo ngo reka muhamagare kuko ukuntu ari Ntabwo buyikupe. yirirwa yikupa. Ahubwo si biriho, ntiri bucemo. Ubundi si biriho. Ibisimba. Abayinize n'akanyenyeri. Muruhuka niba koko yari ababangamiye. Kuko abenshi Niba yari ikibazo abenshi muri bavuga ko nta barabatirwa serera ziba, kuki atazihosha kandi afite ubwo bushobozi? Kandi ariwe pfundo abareba benshi biyumvamo. Niba ari Niba ariwe muntu ikibazo. mukuru, Ari nawe abareba biyumvamo baravuga ati cyane. mu rugo nta kajagari kaba nyir'urugo ahari. Bamwe rero bakavuga ati: "Kuki Rayon ikunda kubamo rwaserera kandi uwazi Ahari. ahari?" Abandi bakavuga ati: "Nawe asa na Kuki Kanyabugabo ntibindeba." Kuki Kanyabugabo agera aho ajyana perezida w'ikipe muri RIB Atabicaje. Muvunyi ahari, kandi yakabicaje, ibintu byose akabonera umurongo? Ese Muvunyi Nawe nyine hari igihe bamubana uko abareba mirongo bamufata itanu kuri nk'umubyeyi mirongo w'ikipe, itanu. Buriya abareba bamufata nk'umubyeyi w'ikipe. Hari abamufata Abenshi. nk'umukire ufite ubushobozi. Hari n'abamufata nk'umubyeyi Abana w'ikipe. ukavuga ngo. Ese izo nshingano zo kuba umubyeyi w'ikipe koko arazikora? None se perezida w'ikipe uvuga bajyanye muri RIB afite mandate ya Muvunyi cyangwa y'abanyamuryango ba Rayon Sports? Ni abanyamuryango. None kuki wumva Muvunyi niba ntabwo wari uri kuri Rayon Day ejo bundi? Nari mari. Tadeyo ntabwo bavuze ko ari perezida? Ngira ngo ahubwo niwe wabivuze ko ariwe perezida wa association ya Rayon. None se ni ngombwa kubivuga, sibyo? Niko bimeze. Niyo titre ye. None se kandi Icyo navugaga rero, ubwo ntawe umuri hejuru oya. rero. Ntawe umuri hejuru. Yaha. Ntawe umuri hejuru. None se niba ntawe umuri hejuru, Uretse gato, ntawe umuri hejuru mu bubasha ahabwa Iyo n'abanyamuryango umuntu rero afite n'amategeko. ububasha. Ariko Iyo nanone umuntu afite ububasha, Muvunyi afite na mandate, nta kintu Nyine, ibindi byaba icyo si friendly, ikibazo. byaba Nyine, bushuti. nibyo nyine Bavuga mvuga. uti Muvunyi. Karenzi, nibyo mvuga. Icyo Muvunyi niba atari we muyobozi w'umuryango wa Rayon Sport, ariko akaba arimo nk'umuyobozi w'icyubahiro, sibyo? Kimwe na bagenzi be, nk'abantu bayoboye Rayon mu bihe bitandukanye. None se Kandi cyane, uretse gato, icyo gihe si we muntu wakabaye ukora médiation mu gihe hari ibyatutumbye muri Rayon, mu mibanire y'abayoboye Rayon Sport, aba Rayon muri rusange? Icyo kibazo twari tuvuze cya Kanyabugabo na perezida wa Rayon Sport cy'amafaranga kimaze kigiye kumara umwaka, nubwo atari we ufata ibyemezo, None se ni kangahe? ariko kubahamagara ko numvishe byatutumbye, ko byageze mu itangazamakuru, Ntabwo bikorwa se? akabicaza. Nta video wabonye Martin yafashe mu minsi ishize? Oya, iriya yo niba ari kuriya bikorwa, it's scandalous. Bashaka ko byakorwa gute? Niba ari kuriya bikorwa byo, cyaba ari ikibazo. Mbese ntibicaye bakaganira Oya, bagasasa? ntabwo aribyo baganiragaho. Baganiraga Ntabwo iki? baganiraga kuri médiation. Baganiraga iki? Berekaga abareyo ko ibintu bimeze neza kandi Oya, bitameze neza. wari uhari se? Kuriya kwari ukwiyererutsa. Wari uhari? Iriya video message yarimo, ariko No. narayibonye. Message yarimo narayibonye, narayikurikiye. Ntago Martin ariwe watumije inama, si nawe Martin wayiyoboye. yafashe selfie, no, yafashe video. Ibiye. Uretse None gato, se yafashe mbere na mbere iriya None se video, ni summary ya ntabwo iriya video yafashwe None se niyo abantu bamaze gukemura ni ibibazo. imyanzuro y'inama se? Iriya Ibyo video Martin yavuze, yabivuze mu iki? Uzi ko abyemeranyaho na Muvunyi n'abandi bari muri iyo nama? Ntabwo ntekereza ko abyemeranya nawe, kuko n'iriya video biragaragara ko iriya video iratanga impression ko yafashe iriya video batabishaka, abatunguye. Nawe ubwe kuri iriya video ni ikibazo. N'iriya video nabizi ko itakiriwe neza na Muvunyi. Bivuze ngo n'ushinzwe gukemura ayo makimbirane ntafite ubushobozi bwo kubikora. Rekeraho rero. Bivuze ngo kuba hasohoka video imeze kuriya ntabwo ariyo résumé y'ibyabereye mu nama, sibyo? Ibyabereye mu nama bishobora kuba ibindi, ariko Muvunyi ni umwe mu bareyo benshi, sibyo, bahari uyu munsi, abo bita abasaza. Ni imvugo, ariko bitavuze ko hatarimo n'abakiri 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 bato. Impamvu bitwa abasaza B'abagabo. ni uko ari abantu bayoboye Rayon muri passé. B'abagabo. Buri wese afite ibitekerezo bye, nuko yumva ibintu rimwe na rimwe atarusha n'ubushobozi bw'amafaranga. Sibyo? Ntabwo rero ibyo ibyemezo bye cyangwa se ibyifuzo bye biba rimwe guteranyaho rimwe ni kabiri muri Rayon Sport. No baramuchallenginga, buri wese afite uko yiyumva, buri wese afite ubushobozi bwe, so ashobora kugira ibyo yifuza, ashobora kunga uyu munsi n'ejo bundi, ariko ntabwo bivuze ko ejo bitongera ngo habe ibibazo. Urumva? Kuko ntutekereze ko uko umwuka umaze iminsi umeze muri Rayon kuva amatora yaba bagatora iriya komite, ntutegereze ko ari ibintu byari byoroshye mo imbere. Ariko kuba uyu munsi bimeze uko bimeze ni uko hari ibyo bagiye bagerageza gukemura hagati yabo, bagerageje kugenda bahoshahosha. Uyu munsi rero iby'uko Muvunyi yaba yeguye ntacyo mbiziho official, ntabwo aregura, ariko amakuru jyewe mfite nka Karenzi Ayo niyo y'ingenzi, nkurikirana niyo nashakaga. mfite, kandi n'abareba bakwiye Ni nayo kintu kumenya, abantu bategereje kumva. Ni nacyo abantu bashaka bakwiye kumva Tubisesengure. Ubundi aho niho ni uko Karenzi uyu azira. munsi umuntu bita Paul Muvunyi, umusaza witwa Paul Muvunyi aravuga ati icyo ntakoreye Rayon, Icyo ntakoreye Rayon mu bushobozi bwanjye, ubwo ntabwo nari ngishoboye. Uyu munsi kwa heri na Rayon Sport. Niki kimuhugije? Uyu munsi Iki gitumye azinukwa? igisigaye ni procedure yo kuvuga ngo birakorwa bite, ese nta nzego zaba Arayisohokamo nta nzego zaba zarabishinze, No guteza ingaruka ese byateza ingaruka Rayon. byagenda gute, ese nayisiga mu yihe mood, ese imishinga yari ihari ni gute itapfa gutakara mu mazi, ese ni gute nabikora nkagenda amahoro. Impamvu ni iyihe? Baravuga ngo impamvu ingana ururo. Ururo. Impamvu ishobora kuba ntoya cyane, Impamvu ingana ariko ururo. igakura. Yes. Ikaguka. Igakura, kavuga iti ejo ntazaba ikibazo koko. N'abantu bakavuga ati nta Jo. Bakavuga ati nta n'umumaro. Ati No jo. Hari n'abantu babivuga bakavuga ati ariko ubundi si ikintu gikomeye akora ni iki? N'uyu Urumva. munsi barabivuga ati ubundi se ko atabazwa ikipe, ubundi akora iki? Ku rwego rwe rero n'imyaka ye, aho bigira n'uwo ari we usanzwe bavuga ati ahari adahari se ubundi rero ntibazwa Tadeyo. Ariko Karenzi namaze kuduha amakuru, njyewe ndifuza ko tugira ibintu tuganiraho. Urumva? Mbere y'uko Muvunyi na Byagenze. Tadeyo, urabizi ko bagarukiye muri Rayon rimwe, bari hamwe bategura kugaruka muri Rayon, Cyane. bari bunze ubumwe, babyumva kimwe, Nuko amatora bategura bimwe azagenda. mbere y'amatora. Binavugwa ko no mu matora conspiracies z'ibyabereyemo bari gutya. Cyane. Muvunyi ari mu bantu bashyigikiye Tadeyo no kumwentara ku buyobozi bw'umuryango wa Rayon Sport. Yaramushyigikiye pe, babanye neza pe. Njye ndabyibuka mukiba kuri Fine FM, nawe ubwawe Tadeyo barimo baragerageza kugaruka muri Rayon rwose, wari uryohewe usunika, donc ari nk'itsinda ry'abareyo bagarutse mu bintu byabo. Ndabyibuka ko wanavugaga ko ngo ikintu cya mbere ushyize imbere. Laurent.